Nanjye nafatiyeho, nanjye nafatiyeho, sinzi ibyafashe, njya kumva nkumva bihereye mu birenge. Mugera abana ni mubyine mwoga hamba, mwe murahaze, mufite bene wanyu muba mwaje kunezerwa. Nanjye byarafashe, byarafashe we. Mana ishimwe, ariko Mana ishimwe, muzamure ibiganza tubihereze icyubahiro. Imana ishimwe. Muririmbyi yararirimbye aravuga ngo aho ababyeyi batabaye ngo warahabaye Mana urandengera. Nabaye imfubyi ndi umwana muto w'umukobwa, ndaruha we, ndaruha we, ndaruha we, ndaruha we, nkorera ibyo kurya, nkora akazi ko mu rugo, ntunzwe n'ibyo kurya. Njya mbivuga ku maradiyo atandukanye, waba yarampaye n'igiceri cy'ijana. Ubu noneho ufite abantu benshi banshyigikira, na mwarimu yanshyigikira tukishyura, nta n'umwe njya mbivuga. Uwapfuye agasoni ngo ampaye umwenda, yamaye ijipo mpima ibiro 41, apima ibiro 100. Hano nashyiragaho umugozi nkamera nk'umubyeyi uri ku gise cya nyuma. Uyu mugabo twakurikiye dupini tayigome ayiwiri dini fo, nimba n'abazimu bahari barahunga. Iyi Mana twakurikiye irashoboye. Haleluya! Uyu mugabo arashoboye, nimugire gutya, nimumumpere icyubahiro. Uyu mugabo arabashije ibyo umugabo wawe yananiwe, ibyo bene wanyu batashobora, iby'imiti wakoresheje ikananirwa, iby'ibyo wambaye bikanga. Uyu mugabo bita Kirisitu arabashije, ni ukuri kuyera. Mana ishimwe, ariko kizamurira icyubahiro nimba tugendanye. Ngiye kubabwiriza ubutumwa, ndamushimira. Mbaho nzerera we, iyi Mana iteye ubwoba. Ejo bundi nibwo naganiriye abantu, ndababwira nti mu myaka namaze nambara igipira nta n'umwenda w'imbere urimo, ntihagire n'umfata, nkajya numva ijwi ry'Imana ngo nzabana nawe uzankorera. Njye maze kubwiriza mu bihugu 9. Mana idutabare. Mana ni umugiraneza, irashoboye. Nyuma yo kuzenguruka mu ngo za rubanda, kwa Maduri bagukubise ugiye kwa Korode, kwa Korode baguhaye icyo ugiye kwa Rudomoro. Nageze ubwo nibagirwa ababyeyi, ngera ubwo nibagirwa inzira injyana ku isoko ikangarura. Nigeze kubaza umuntu mvuye guhaha, ni kwa runaka nihe kandi ariho ncumbitse. Reka mbabwire, uyu mugabo arashoboye. Nubona asimbutse mu baririmbyi, buriya hari ikintu yankoreye, hari ikintu yankoreye cy'igitsikamutima. Nta muntu wampaga ijambo nk'uko umunyakiriye. Narinjiraga ati mucunge ibikapu n'amasakoshi, n'umudiyakoni usenze akavuga ati Mwami Yesu twarahindanye, umuntu yambaye imyenda mibi tunuka, nisiga ubuto n'amamesa. Uyu mugabo arabashije, ashimwe Yesu. Niba ubyumvise komera Imana amashyi menshi cyane. Arabashije. Mukamarume nawe akaza ati uzapfa ntacyo wimariye, uzaba igicumbi cy'itongo ry'iwanyu, uzapfa nabi. Yaza n'abashitsi bari gushika babaga bari no guterekera, akaza akambwira ati wowe uzaba igicumbi cy'iri tongo, ntabwo uzabyara, ntuzashaka, ntabwo uzigera uheka, ntabwo uzigera wonsa, imfizi za buruyenzi, uri mu ibi biti bya avoka. Imana ivuguruza ibyo abantu bavuze, Imana ivuguruza iby'abarozi, Imana ivuguruza iby'aba Imana ibivuguruza ikabivuguruza, ukatwita ugaheka, baravuze ngo ntuzashaka. Arakomeye uyu mugabo, ashimwe Yesu cyane. Haleluya, haleluya. Agasanga turimo dusenga, ati rega ntabwo uzashaka, ati uzapfira aha ngaha. Ubundi umupfumu nawe akavuga ati wowe ikintu uzakora, wari umukobwa umwe iwanyu, uzaba igicumbi cy'uru rugo, ujye uterekera abadayimoni, uzisazire, ni uwo murimo warazwe ugomba gukora kuzarinda upfuye. Iyi Mana ivuguruza iby'abashitsi. Bone draye topidefoni kita hagayisi wiribini dayini mora handoki. Ndimo nayumva mwaya materaniro. Imana iri bukora ibintu, Imana iri buhindura ibintu hano, Imana iri bwirukana abadayimoni. Imana hari ibintu iri bureme. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Dawidi igihe kimwe ngo yuzuye umwuka wera.